Mugabo, ahari wenda niwe tuvugana aka kanya cyangwa se ni mugenzi wawe, nyemerera nkwibarize ikibazo. Waba usigaye ukora imibonano mpuzabitsina ukarangiza vuba, ndetse ukagira ubushake gake gashoboka ugereranyije n'uko byari bimeze? Niba biri kukubaho, reka nkubwire ko hari ibyo kurya ushobora kuba urimo urya umunsi ku munsi, bikaba biri kugenda bikwangiza, bikangiza umusemburo wawe wa testosterone, bikangiza ubushake bwawe bwo gukora imibonano mpuzabitsina, ndetse bigatuma unarangiza vuba. Ikibabaje ni uko abagabo benshi babirya batabizi. Niba ukora imibonano mpuzabitsina ukarangiza mu minota 2, 1 cyangwa amasegonda, menya neza ko nutagira icyo ukora ushobora gusenya urugo rwawe, kuko ni abagore bakeya bashobora kwihanganira icyo kibazo. Uyu munsi reka tuvuge ku byo kurya urya umunsi ku munsi nyamara utabizi ko biri kukwangiriza umusemburo wawe wa kigabo, ndetse bikakwangiriza ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, bikanatuma urangiza vuba. Reka mbanze mbabwire inkuru yanteye gukora kino kiganiro. Mu minsi yashize umugabo yarampamagaye arambwira ati: "Biju, mbabarira ungire inama, urugo rwanjye rugiye gusenyuka kubera ikibazo mfite." Ndamubaza nti: "Icyo kibazo ufite ni ikihe?" Arambwira ati: "Ubu nabaye nka batiri ishaje, nta gaciro nyifite mu rugo, umugore yirirwa ntuka kubera ikibazo cyo kurangiza vuba ndetse no kutagira ubushake." Turakomeza turaganira, nsanga ikibazo afite ni ibyo kurya arya umunsi ku munsi inshuro nyinshi, bikagenda bikamwangiriza umusemburo we wa kigabo, ndetse bigatuma n'ibyo bibazo byose bimubaho. Icyo nakoze, namugiriye inama zishoboka, hanyuma nyuma y'ukwezi yarampamagaye ambwira ko icyo kibazo cyakemutse, ubu noneho ameze neza. Ahari nawe kino kiganiro nicyo wari utegereje kugira ngo ubuzima bwawe bujye ku murongo. Tudatinze, reka duhere ku byo kurya bya mbere. Nk'uko tubikesha ubushakashatsi bwakozwe, bwerekanye neza ko icyo kurya cya mbere kiri ku isonga mu kwangiza umusemburo wa kigabo ni ibyo kurya birimo amasukari. Twavuga nk'amasoda, tukavuga nk'amaji akorewe mu nganda. Ikiba iyo isukari ibaye nyinshi mu mubiri wawe, izamura insuline, kandi iyo insuline izamutse bituma umusemburo wa kigabo wa testosterone umanuka cyane, kandi uriya musemburo niwo ugena uburyo umugabo akora imibonano mpuzabitsina cyangwa se akagira ubushake. Birumvikana rero ko niba isukari yazamutse, umusemburo wa testosterone ukagabanuka, nta nubwo ushobora kugira ubushake. Ubushakashatsi bugira inama abagabo kugabanya cyane isukari bafata, mu gihe bakeneye kugira ibyo banywa bakanywa ibyo kunywa bitarimo amasukari yakorewe mu nganda. Ibindi byo kurya biri ku mwanya wa kabiri ushobora gusanga ufata buri gitondo, we mugabo unkurikiye, ni ibyo kurya bikozwe mu ifarini. Ubwo ni nk'imigati, amakekisi, amandazi ndetse n'ibindi. Ubushakashatsi butubwira ko ibyo byo kurya bikozwe mu mafarini bigabanya byihuse wa musemburo n'ubundi twavugaga wa testosterone, ahubwo bikongera umunaniro ukabije, cyane cyane mu gihe uri gukora imibonano mpuzabitsina. Niba usanzwe ukoresha ibyo byo kurya, urabizi neza ko iyo umaze kubirya uba wumva usa nk'ugugaye mu nda, kandi mu gihe igogora ryawe ritameze neza ugira umunaniro ukabije, hanyuma wagera no muri icyo gikorwa ntikigenda neza nk'uko ubyifuza. Ikindi kiza ku mwanya wa gatatu ubushakashatsi buvuga ko kigabanya ubushake ndetse kigatuma n'abagabo barangiza vuba ni ukunywa inzoga, cyane cyane amabyeri cyangwa se za waragi. Hari abagabo benshi babyitiranya, bakavuga bati: "Ninywa ku kayoga imbaraga nibwo ziri bwiyongere, hanyuma mbashe kwitwara neza mu mabanga y'abashakanye." Kandi ntabwo ari byo. Uko bigenda, iyo umaze kunywa inzoga umuvuduko w'amaraso urazamuka cyane, ukibwira ko ibintu biri kugenda neza, nyamara mu gihe gito cyane ugasanga uhise urangiza vuba, ibibazo biravutse. Ntabwo kunywa inzoga nyinshi ari igisubizo cyo kuba wakora imibonano mpuzabitsina ngo ugere ku rugero wifuza. Ibindi byo kurya biri ku mwanya wa kane ni ibyo kurya birimo amavuta menshi. Ubwo twavuga nk'amafiriti, ibirayi bikaranze mu mavuta menshi cyangwa se inyama zikaranze mu mavuta menshi. Mu by'ukuri ibyo ngibyo biragenda bikaziba imitsi itwara amaraso mu mubiri, hanyuma amaraso ntabashe kugera neza mu myanya y'ibanga y'umugabo, ntabashe kugira ubushake. Niba uri umugabo unkurikiye, ukaba ukunda kwicira mu kabari, ugafata burushete, ugafata amafiriti, ntabwo ari byiza cyane, kubera ko biri kugenda bikwangiza gake gake, ukibaza ahantu biri guturuka, nyamara ari mu byo urya umunsi ku munsi. Icyo kurya kiza ku mwanya wa gatanu ni ugukoresha umunyu mwinshi. Hari abantu benshi badashobora kurya batavuze ngo "Muzane umunyu nongeremo." Nyamara ibyo ni bibi cyane cyane. Umunyu udatetse ni mubi cyane kuri uriya musemburo wa testosterone, kubera ko uriya munyu uragenda ukagabanya uburyo amaraso atembera mu mubiri, hanyuma amaraso nabwo ntabashe kugera mu myanya y'ibanga, bityo ubushake bukagabanuka. Ku mwanya wa gatandatu hari ibyo kurya bitunganirijwe mu nganda. Hari abantu benshi badakunda kurya ibyo kurya batetse, cyane cyane abagabo cyangwa se abasore bibana. Guteka birabagora, bigatuma bajya kugura kenshi ibyo kurya byatunganirijwe mu nganda. Biriya byo kurya byatunganirijwe mu nganda, ikibazo cyabyo biragenda bigatuma ugira ibinure ku nda, kandi iyo wagize ibinure ku nda bigabanya wa musemburo wa testosterone, bikagabanya ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, ndetse wanayikora ukaba warangiza vuba mu buryo utatekerezaga. Ntabwo ari byiza rero guhora urya biriya byo kurya byaturutse mu nganda. Biba ari na byiza kwitekera ibyo kurya witunganirije, ugashyiramo imboga, ugashyiramo ibifite intungamubiri zafasha ubuzima bwawe kumererwa neza. Ku mwanya wa karindwi hari gukoresha ikawa nyinshi. Buriya ikawa ituma amaraso adatembera neza ku mutima, ibyo ngibyo bigatuma umubiri wose ucika intege, hanyuma bigatuma ugira ubushake bukeya, ndetse no gukora imibonano mpuzabitsina bikagorana. Niba rero uri umugabo ukaba ukunda gukoresha ikawa cyane, gabanya, ugire ikawa nkeya itari bukwangirize ubuzima. Ku mwanya wa munani hari ugukunda kurya ibyo kurya ubonye byose bitarimo intungamubiri ziri bufashe ubuzima bwawe, ziri bufashe kongera wa musemburo wa testosterone. Hari ibyo kurya byongera umusemburo wa testosterone, ariko niba buri munsi ukoresha ibyo kurya wiboneye, utitaye ku ntungamubiri bifite n'icyo biri bukumarire mu buzima bwawe, uri kwangiza ubuzima bwawe, ndetse bigenda binagabanya ubushake mu gukora imibonano mpuzabitsina, kuko umubiri ntabwo ubona ikiwutera imbaraga. Mugabo nkurikiye, nawe rero kugira ngo ubikosore, umenye neza ibyo ukwiriye kurya. Mu gusoza, reka nkubwire ibyo kurya ushobora kwibandaho niba ushaka kuzamura umusemburo wawe. Ugomba kwibanda cyane mu gukoresha tangawize, tungurusumu, ugakoresha turmeric, ugakoresha ibyo kurya birimo vitamine D nk'amafi, amagi, inyama z'umwijima ndetse n'ibindi. Ntabwo twabivuga byose ngo tubirangize. Tuzongera dukore ikindi kiganiro kivuga ku byo kurya ushobora kurya bikazamura umusemburo wawe wa testosterone, hanyuma ukabasha gukemura kiriya kibazo cyo kurangiza vuba ndetse no kutagira ubushake. Reka ngushimire ko wabanye nanjye. Niba kino kiganiro kigufashije, ushobora kugisharinga ku nshuti zawe, abavandimwe ndetse n'undi muntu wese waba uzi ufite kino kibazo. Murakoze, mugire ibihe byiza.